Umva, ngiye kukubaza ibintu ibi bibiri. Mbwira ikintu kiranga umugabo wujuje ibyangombwa, icya kabiri, ikintu kiranga umugore wujuje ibyangombwa. Unsubize kandi vuba byihuse. Mbona ukuvuga ngo mbere na mbere umugabo agomba kuba ari umugabo, ibyo birumvikana. Umugabo wujuje ibisabwa rero ni uyu nguyu ukurikira: icya mbere, ugomba kuba ufite ijwi ry'abagabo; icya kabiri, ugomba kuba uri munini hejuru, mutoya hasi; icya gatatu, ugomba kuba ufite ubwanwa, ariko apana ubwanwa ubwo aribwo bwose, kuko ubu ngubu n'umugore yabumera. Ugomba kuba ufite ubwanwa bwa kigabo nyine, bwa ubu ngubu bwa kigabo, ubundi bwose n'umugore yabumera. Ugomba kuba ufite agatuza, ugomba kuba uri impirimbanyi. Ibyo ni ibyangombwa byujuje umugabo yaba yujuje ibisabwa. Ibiranga umugore byo noneho? Umugore rero, umugore agomba kuba afite ijwi rya kigore, ibyo birumvikana. Agomba kuba ari mutoya hasi, agomba kuba ari mutoya hejuru, agomba kuba anyuranye n'umugabo kamere. Agomba kuba ari mutoya hejuru, ari munini hasi. Agomba kuba afite itako ikwisi, ubwo nibuno birumvikana. Agomba kuba afite igituza, agomba kuba, urumva ari ibyo ngibyo yaranga umugore yawe.